Inzu turi kubereka ni inzu nziza cyane, ni inzu ubona ko y'icyerekezo, ni inzu nawe iyo uri kureba ku maso yawe uri kubyibonera byonyine. Urabona parikingi ifite ukuntu ari nini, urabona ubwayo ifite floor zigera muri ebyiri, hanyuma urabona salo yayo rero nayo ukuntu ari nziza cyane, ni za salo ubona ko zigezweho zikozwe n'ibikoresho bya nouveau moderne. Icyo nakubwira cyo ni kimwe gusa, iyi nzu kuyigura ni ukuba witeganyirije cyangwa se kuba ukemuye ibijyanye n'imibereho cyangwa se no kuba utuye ahantu heza. Icyumba urakibona, ibitanda byacyo, ibitanda birimo murabibona nabyo mukabona n'ibijyanye n'amashuka, urabona ko ari inzu rwose iri ku rwego rwiza cyane ya nouveau moderne. Icyo nakubwira cyo ni kimwe, wowe ku mafaranga yawe rwose ugomba kwitungira ino nzu, ni uburyo bugomba kukorohera. Ino nzu ahantu iherereye ni Gacuriro. Gacuriro ni mu mujyi wa Kigali, ni karitsiye mumaze kumenyera ko ituwe n'abantu nyine ubona ko bashobora kuba bihagazeho. Nawe rero kuba watunga ino nzu ni ukuba ugiye guhindura ubuzima bwawe cyangwa se na situation wari ubayemo y'ubuzima igahinduka. Byonyine urabona nk'iyo dushe, urabona wabonye dushe, wabonye salon, wabonye salle à manger, wabonye igikoni. Igikoni cyo ni cya kindi cyo ku rwego rwo hejuru, mwabibonye ni bya bikoni nyine bigizwe n'ibikoresho ubu ngubu bitarasohoka, bitaragera mu ngo z'abantu benshi. Kuvuga ngo rero iyi nzu igiciro iriho gitandukanye n'igiciro cyangwa se n'ibiyigize, kubera ko ukurikije nawe amaso yawe ibyo ikwereka n'amafaranga, uramutse uje ukabaza amafaranga igura wabona. Kubwire rero ukeneye kuba wakwigurira ino nzu, watunyuraho ukatugana, nimero zacu ziba ziri muri description, hanyuma tukaba twakubwira ibisabwa byose, tukakoriyanta n'ahantu ino nzu iri, twahakujyana cyangwa se bitewe n'ibyerekezo cyangwa se n'uko ubyifuza tukaba twahakugeza. Dushoboresha gukoresha Google Map, nayo ubwayo irakora, hanyuma tukakurangira rwose. Icyo usabwa wowe gusa ni ukuba waba ufite gahunda cyangwa se uyikeneye bitewe n'ibyiyumviro byawe uko byayikweretse, hanyuma iyi nzu ukayibonera ukayigira umutungo wawe uhoraho utimukanwa. Hanyuma rero mukomeze mukore subscribe kuri channel yacu, turabakunda cyane.